Simpakana iyi foto yanjye nubwo irimo kumbeshyera bwose. Abana ku ishuri bakaza bakavuga ati: "Twabonye papa ku gifuniko." Nagira ngo mbizeye ko nzakiganiraho na Minisitiri w'Ubutabera kugira ngo ibi tumenye ukuri kwabyo. Ubwo ngubwo sinakubwira uko nari imeze. Umubiri wanjye warahindutse ibyuya gusa, amazi gusa. Urebye ntaho ihuriye n'ibyabaye kuri njye, uretse ko yafotowe muri 94 mu gihe cy'intambara. Nje mu rugo gushaka icyo kurya kubera umuryango wanjye. Imbere yanjye ahagana Igitarama noneho umusirikare umpagaritse, ndahagarara. Aho mpagaze haza imodoka ya mbere ica iburyo bwanjye, haza imodoka ya kabiri ica ibumoso bwanjye, indi modoka ya gatatu yahagaze mu muhanda hirya gatoya imbere yanjye. Barambaza bati: "Hariya mu mufuka uhafite mwiki? Harimo iki?" Bati: "Fata umuhoro uwufate neza, noneho neza n'akaboko k'iburyo, nk'umuntu w'umugabo mbese ugiye gutashya sha." Bati: "Manura gahoro gahoro." You don't take pictures with people with guns without their permission because you're going to get into trouble. Muhagarare, mwigire inyuma, mwigire inyuma, bari gukontora, mwigire inyuma bazajya. Iyi jenoside yabaye ndeba, noneho sinyihakana ko itabaye. Publications can put other captions. People change captions to suit themselves. No, I don't personally remember write that caption. Ntundege wese mbona ari njye wareba. Ikindi kandi n'abaturanyi nta kindi baganira iyo bambonye, nta kindi bavugana iyo bambonye. Iyo mbonye abantu bavugana, usanga ari njye bavuga. Abana ku ishuri bakaza bakavuga ati: "Twabonye papa ku gifuniko." Abana nabo urebye barakomeretse kubera ko ibintu byaragiye bigera kure. Twumvaga Perezida wa Repubulika ariwe waturenganura kuko niwe ufite ububasha. Kumva nk'iyo foto yamanuka. Narayabonye nanjye no mu binyamakuru cyangwa no mu bundi buryo. Ntabwo ari ikibazo kitureba gutya nk'ubucamanza, ariko mu rwego rumwe rw'ubutegetsi bwa leta kiratureba. Nagira ngo rero mbizeze yuko iki kibazo nzakiganiraho na Minisitiri w'Ubutabera.